Valentina Juru ufite akazina ka dore imbogo bitewe na kagaserina ariko bitewe n'indirimbo yakoze uyu ibitaro byaramusezera avuga uti ntaho najya kuko mfite intego yayo ngomba kuva hano nujuje ndese ari akavideo kacecekanya ariko aravuga ngo igihumbi kitaragera nanga ngomba kuhava kari ariko siko yavugaga biriya bintu bivugiye mu kiganiro avuga ngo ni igihumbi kuri cano ye azabikuza ntabwo yavuga ngo ni igihumbi azava mu bitaro ubwo yari editi rero nge niko mbizi pe oya na akavideo bamufashe ari mu bitaro ari kubivuga kikugaragariza ko biriya bintu ari pranka umunsi wa mbere niwo bwo byose mwabyiciye uwo muhungu barimo kuvuga ngo ni Dr. M uribuka ko yari yabanje gushyiraho prank avuga ngo barakundana yego bukeye ayivamo ngo baranganye yego bukeye uwo mugore ngo ararwaye kwa mukwanza ngo ni n'umugore ngo afite n'umwana niba atari babiri mbasa oya se sikama cyangwa guteka mutwe bwaragwiriye wabyumvise neza ubusikama cyangwa ubuteka mutwe bwaragwiriye M Dr. M ntatangaje ngo barashaka kujya Faisal Faisal se hari transfer bahawe aho bitari bajyana Faisal kibogori tanga transfer ya Faisal icyo ni ikibazo aha tuhiba uhibaze nawe kukubwira ntibaze nawe uhiba abantu bose tuhibaze bivuze iki rero ibi ni ukugira ngo habe mu busikama bwo kwiba abantu mwaba diaspora mwe babapfapfa ninde wabaruze ni hagaragare mama wa Dore Imbogo nk'umubyeyi hagaragare murumuna wa Dore Imbogo nka murumuna we hagaragare musaza wa Dore Imbogo nka musaza we ariko ibintu byo kuvuga ngo M tumuzi mu gatwikwa twikana na Dore Imbogo bibereye mu gatwikwa ngo batwika bamanuka bimanuka batwikira indirimbo zabo mwebwe kuki mwemera mwabapfapfa mwe ninde wabaruze rero urabishaka donc ubifashe byose igiye bahereye ushakamo uburwayi cyambere niba bunarimo mugani w'uwo mugabo w'imifupa ntabwo ari bwinji nk'uko babivuga murambabarira cya kabiri nta muntu wamufashe video arimo kubyina mu bitaro oya se aha ama video arahari abyina mu bitaro mugende murebe izi mbuga nge sinjye uzijyaho njyenyine ni ukuvuga ngo ahubwo bino umuntu abyitondere kuko umwana ashaka gupranking abantu ngo agire ibyo abakuraho undi akaza akamunyomoza ariko uwo munyomoza nawe ukabona ntago ari bikoreye urukundo harya ngo arwaye ibiki ngo arwaye igifu arwaye ari uko bamajije kugirana ibibazo bagashaka gutandukana ndabajya ku bantu bavuga ko umva nkubwire stress itera igifu umva mbanze nkubwire Dr. M uze kwitondera ibi bintu nimbivuga kandi unyumve cyane nimvuga rimwe wumve kangahe kabiri ibi bintu utaza kubifungirwamo kuno nawe bigeze mbere wenda twakoraga tugashyiramo utuntu two kuzanamo ibintu bya entertainment ariko handi seriye cyane kandi ndabizi ko n'abandi bantu benshi bari bwandike message banankigikiye abatankigikira mu bihorere nabo twabafata nk'ibintu biri aho nyine bitabatayemo ku munsi w'ejo hari amafoto agaragaza Dore Imbogo yagiye gutora ariko yatoreye hafi ya hopitali abakozi b'ibitaro bose babashe gutora ko yabashe kujya gutora yigenza ku giti cye ndetse akabasha gusobanura izina ryiwe n'ibiki byose uyu munsi w'ejo nibwo yaba yarembye kurusha ejo umuntu wese uri gukora inkuru iri kontre y'ibyo ngibyo wese ni umushinyaguzi niko nababwiye Dore Imbogo afite mama wiwe Nyamasheke Kibogora hafi aho kubera iki yatagiye kuri kamera twabonanye nawe kuri kamera ko atagiyeho yari gutegera imodoka sheri we fiance we imujyana kurwarira malaria cyangwa se igifu cyangwa se umutwe muri hopitali Kibogora cyangwa se yagomba kumujyana kuri Sante do Sante yegereye i Remera hanyuma yarangiza akerekeza kuri hopitali ya Kibogora yiwaba arabwira ati sasa muri Kigali cyangwa se abateguzi buriya hari abantu bategura pranka bagategura utuntu bakaba bazi gutegura ukuntu ariko bakavuga bati tuva i Kigali Kigali urakenerwa n'abanyamakuru benshi baragutunga kamera ariko n'ujya iwanyu muri Kibogora ntabwo abanyamakuru bose bazagerayo icyo ni ikindi hanyuma hari amakuru ufite yizewe avuga ko uyu Fina afitanye agatwiko na Dr. M ko kugira ngo batwikire Bruce Melody indirimbo yabigiye gusohoka nuko ha informa zahise zitanga amakuru zite
murabizi ko ari umutwitsi uyu mukobwa dore imbogo dore byacicikanye ejo bahuruye bavuye ikigara abanyamakuru bahuruye ibintu nk'ibyo ariko wabanza nka makara yemwe ubu ni nkabona mataba abantu mwari mufite umutima wo guhangayika mwihangane cyane rwose muhumure mukomere vava ni muzima ntagazapfa yaranorohewe nejo wakumva kize ariko navuga akantu ko kuvuga ngo gutinda mu bitaro ari amafaranga ashaka gufata hoya ahubwo vava aracyaba ashaka kubanza kuri kuno yazamanajinga YouTube ageze Kigali nabyumvise gute ni bya bindi byacu dusoma amatitire tukitambukira cyo Dr. Mungu yabivuze oya hewo Dr. Mungu ni wabivuze nyine n'umugore risobanura Isobanuye yavuze ngo kigeye nago nsigaye numva nakurikiramo bikeye sinababwiye ko nahoze natura ko nshaka kwigira mu bintu bifite umumaro gusa nkareka kuvuga uyu vava byukuri yararwaye nanu bararwaye oya bivuga ngo yara yararwaye gusa tuzaza muri present yararwaye ajya kwa muganga baramuvura bamuha imiti bamaje kumuhereza imiti arakira cyase kankoresha ijambo ryo koroherwa ngo kugira ngo mwumve ko nashizemo ubumuntu kuko nimvuga gukira muri uvuga uti jist arifuza ko vavapfa amaje koroherwa biba ngombwa yuko n'abaganga babona ko vava yorohewe ariko kubera inyungu ntazi cyangwa se n'umugambi we vava bamusabye ko bamusezerera vavaranga avuga ko ari ibindi akivuza ndagira ngo mbanze niheru kuri Dr. M weho umushinyaguza ahubwo ufata umuntu w'umusheri wawe ukamucuruza mu nkuru n'ibiganiro umuntu ufata sheri wawe wirirwa wivugishwa nako karimi kameze nk'akintuza ukaza ukavuga sheri wawe ibyabaye nawe uri kumucuruza ese kuri kuvuga ngo ntago ndi umupasteri weho uri imbere yes vava yarwaye uku kurwara kwiwe gukomera hari imundurae na Dr. M abandi bataratwite abandi ko bavugwa ko yakuyemo inda ikavamo nabivugwa nibivugwa utiyavuyemo nabi niho biri kumutera umutwe ko wumva se yagiye no gutora yagiye gutora ntabwo arembye nkuko abikabiriza muri iyo video avuga ngo agiye gupfa haje ibintu byinshi bwo biteye n'umujinya hari umukobwa waje avuga ngo yageze mu cyuma ngo asanga urupfu rwanutse simbuga tuzikoreraho amabara menshi ngo yarahageze ngo asanga urupfu rwanutse umukobwa nibuka amazina waje gutanga amakuru wo kwa Dorimbogo ariko uwo mukobwa nawe ibyo yavuze wabihuza n'ibyo ngongo ni Dr. M nawe yavuze ngo tusanga umukobwa birahabaye nshaka kubwira Dr. M watubwiye ya mafaranga vava yakiriye ubusayo yagiye kubikuza umusibejo urayaza bakunzi hari agafoto nenda kubatamo n'akavideo uwitwa vava juru noneho niwe wagize gutya arahaguruka mu mbaraga ze nyinshi ahubwo reka baha amakuru Dr. M atabaho ariko vava juru ari mu bitaro rwose ari kure ukuntu yazajera ibyo bintu akaza nimuhumure turamukunda ntacyabazo ariko Dr. M sibura Dr. M yanyamburaga ubupasiteri nimitswe nawe oya bitewe ngo nibikorwa byawe cyangwa se amagambo ngakuvamo ingo y'ubushinyaguzi amagambo yo kwerekana none se nshinyagura ibyo atashinyaguye ntabwo umuntu ufite none se wafite umuntu ntabihagararaho nyine n'izo ngiye mvuga ibintu ntahagararaho Frantine ntabwo ari umugore wabyaye ngo ari buze kuza kurwara mu bitaro by'ababyeyi ntabwo ababyeyi bafite abana cyangwa se ibitaro by'abana bari ukwabyo ibitaro by'abantu bakuru yari ukwabyo ibitaro by'abantu babyaye bari ukwabyo ushobora kuza kumbwira ngo ni gute ngo umuntu ushobora kuza kuba ari mu bitaro bya Kibuye hanyuma none abarwaza bakaza kuza kuba bafite mu by'ukuri background z'impinja mu ntuza inyuma yabo bivuze ngo ntago bano bantu bagize gute ntago bano bantu bari kwa muganga ndetse aho bari mu rugo iwabo kwa mukecuru kandi ntago umuntu avarantire bagize gute ntago bari kumwe kwa kuba baza kuza kuba bari kumwe nawe bari kuza kuba bamuhereza telefone bakaza kuza kugira ikintu yivugira ariko umukecuru nyine abakubita ibyo bitanga long information cyangwa se ayobya icyo bituburari kuko yakuna nawe ntago ari kugira gute ntago ari kwizera itangazamakuru kubera ko bameze nk'abantu bari kuruma bahuhamo
mukanya barakora inkuru bakuvugira mukanya bagahita batumira n'undi muntu buze kuza kugusenya ariko nyine ni kwitangaza mu kuri kora ntago umukecuru cyangwa se Valentina yaza kuza gufata mu byukuri ikinyamakuru hanyuma ngo yite gishimuta n'uno gitangiye kugenda mu byukuri gikora ibyo Valentina ashaka kandi bagomba mu byukuri gutumira wenda bemera bagatumira n'abahakana kugira ngo wenda n'abantu baze kuza kugira gute bataza kuza kuba bowadi kuko ari abantu kano kanya banga Valentina bakanabivuga ko te Valentina nyinda mwanga bitewe n'ibintu yavuze yafasha abakozi bo mu rugo hanyuma arangira avuga ngo bamutere isesemi so sinzi impamvu kano kanya njira kuza bati ngo umuntu bita ngo shwayeze ngo ntere isesemi ngo umukozi wo mu rugo bize ngo hafi ya bose abakozi bo mu rugo hafi ya bose bahita baza kumwishyiramo none bari nk'umukozi wenda wo mu rugo wakoze subscribe kuri channel yawe iteka ryose akabona gukora mu by'ukuri inkuru zisengiza wa muntu yanga ari buze kuza kukuvaho ariyo mpamvu uri umunyamakuru mwiza nagomba kuza kugira aho bogamira ubuca sandi n'ubu yarabikubwira aho bati niba ntumiye Dr M akavuga ndaza kuza gutumira wenda karabo na Bosco Impaye naraboka ashabishatse nzamuha mikoro hanyuma azabatemo ariyo mpamvu mubwira ngo uza kuza kutegeka neza amatwi amagambo y'umukecuru hanyuma uze kuza gukuramo ikintu kize guteka ingirakamaro umva kuntu nabonye yangirwa mukunzi Dr M yicaye iravuga ikaje ririshwa y'ingono ubona bwo muraje muntu ari wundi na ingona mwana ahubwo hari ukuntu umuntu atera igiti ku butaka bwumye azi neza ko iyo mbuta yihimye itazera bikarangira imvura yiguyeho cya giti kikera rero niko dugiteye mu biri kumumerera muri iyi minsi tako ubwo bahise bambwira uti soma kuki dore imbogo na dugiteye mu mbere byabaye puraka ukiva varwaye dugiteye makarira gusahurira mu nduru icyo cyo ndakibasubirije yo kuzahura no mu docteur uzamucisha muri scanner ku Kibuye ariko ntago aragira mu bitaro bya Kibuye ahubwo ari ahantu pembeni hariya mu ityazo nuramuka wenda ushatse kumenya amakuru yimbitse uzagenda ubaze ngo ese mushiki wa Jay Paul ushatse hano atuye hehe aho ngaho ni umuntu uta Valentine ari kandi ntago ari kumwe na mukecuru we Ivire n'abari bamurwaje bose batashye ntago bari kumwe niyo mpamvu umuntu bita ngo urugendo TV bahamagaye mu byukuri mukecuru ndetse bari bizeye ko umuntu utamukecuru ari buze kuza kubahereza amakuru y'impamo ariko uyu ni umukecuru mu byukuri usobanukiwe showbiz kubera ko ni umukecuru wari umuceri uvuye muri showbiz ni umukecuru woroye inka irenze imwe ivuye muri showbiz ayo mpamvu akubwira ngo ese amafaranga muri kumukoreramo kuki mutamwohererezaho so uko asa nyine wowe urifashe ngo ndu munyamugi ngo ngiye guhamagara ngo umukecuru noneho w'umushi bakakubwira ngo nta mushi kazi wigeze ubura ubwenge ariyo mpamvu umuta Valentine afite ubwenge Ivine na mama we afite ubwenge bwo hejuru ariyo mpamvu ashobora kuza gukubita mu by'ukuri amakuru akuyobya ariko mu yandi magambo nk'umubyeyi ibyo yakoze ni ibintu ngirashyigikira ijana ku ijana kuko n'ubundi itangazamakuru iyo maze kumenya mu by'ukuri aho umutango Valentine aherereye byanze kunze baza kuza kumutesha umutwe bamwe bakamufatisha bakamufata amavideo abizi abandi bakamufata amavideo atabizi none mu byukuri amavideo yaza kuza guhura ku mbuga nkoranyambaga bikaza kuza kwa n'ubundi amagambo abaye menshi cyane noneho by'umwihariko umuntu umukecuru cyangwa se mama wa Dore Imbogo we arivugiye ngo ntago naza kuza kugira ikintu na kimwe mvugana namwe kubera ko namwe mwanyu mugize gute mufite amagambo menshi reka maze nkumvishe amagambo ya mukecuru hanyuma tuze kuza kuyasesengura uze kuza kubona yuko amakuru atanze kano kanya na amakuru mu byukuri wenda agoramye cyangwa se na makuru adafite ukuri ariko nanone uko kuri cyangwa se uko kudahisha ukuri kwa mukecuru bifite aho bihuriye n'umutekano w'umukobwa we kubera ko ntago kano kanya uno mukecuru yaza kuza kurangira exactly ahantu umukobwa aherereye ahubwo icyo aribuze gukora aribuze kuza kuyobya hanyuma nurashaka n'amakuru uzabura amakuru y'umwana we w'umukobwa kubera ko n'ubundi icyo bashaka nuko umukobwa aribuze kuza gutuza ariyo mpamvu nyine umuhamagara umukeneye wenda amakuru wenda y'ukuri ariko akaza kuza kukubeshya ariko nanone ikinyoma atanze nicyo kinyoma kano kanya gikenewe cyane kugira ngo mwemuze kuza kubura information za nyazo kuri uyu mukobwa wita ngo Valentine ngo Dr M uri bandi uri gisambo uri ngegera uri iki nago bari gutuka Dr M kubera urwango cyangwa se kubera urukundo bakunda papa icyo cyo reka natunatagi clearing cyane rwose kwese turi mu kazi tuvugisha ukuri jisha rero nabonye wabaye umustar icyo ngiye kugusubiza nabonye abaye umustari mbona umuntu aragufashe mbona nawe kukubise mu bishokoro azanye ibintu byo kunyara mu ijuru nabirebe yego nubwo ndi guseka rero reka mbigusubize byambabajeho njyewe.